Yo, my people, out there. Reka nizere ko mumeze neza. Ngo mubona Chris kuniza nyitwa Mbeba y'inzungu. Ntabwo ari Mbeba yo mu Rwanda. Ntabwo ari Mbeba yo muri Uganda. Ntabwo ari Mbeba yo mu Rukari. Ntabwo ari Mbeba yo mu Mwobo. Ntabwo ari Mbeba yo mu Bijumba. Ntabwo ari Mbeba. Nukuvuga ngo ni Mbeba yi ni Mbirigi. Optimistic, peace, peace, intercontinental ballistic missile with nuclear warhead, peace, peace, home integre, home responsable, respected, nyita ikinyejana, cya 2022. Ndikanze. Subira muri mwe twumve. Mbeba y'inzungu. Optimistic, peace, peace, intercontinental ballistic missile with nuclear warhead, peace, peace, home integre, home responsable, respected, nyita umuhungu w'ikinyejana cya 2022. Ngiye mikoro yirose ryari? Eh? Iyo mikoro. Iyi mikoro nyirota. Final ugeze kuri ya TV show. Eh baranyegezaho kabisa ndishimye cyane. Sana. Iyi mikoro ugeze yirota se? Rimwe se? Iyi mikoro maze igihe kinini cyane. Ariko ndashima Imana ko nongeye gukandagira kuri ya TV show. Show. Ako kantu uri kukumva. Eh. Calculate family tab. Imana irihangana kandi nonese mu mazina bavuze kutongeyeho Harmonize wo mu Rwanda kuko na n'ubu bantu babibona barabona ko usa na Harmonize. Harmonize wasanga Michael se ko mpindura siroga ndahindura kwa fe bati dore muri umuntu wa King James abandi ngo dore bulldog none ngeze kwa Harmonize ubwezo byo joni wasafi yose kuramye ingofero babanza barebe ariko si mu ndabana ingofero koko arya gira umusatsi we agira agasatsi inde do Doro wansinga cyashye gituma bavuga ngo uri muri umuntu wa King James inyinya inyinyira sengeye inyinya niyo witeka kandi umuntu wese ufite inyinya ukurikije nibyamamare dufite muri iki gihugu byaho umugisha no witeka King James reba Norris reba Kerema reba Sebu reba Kanyombya reba Ndimbatire Abo bose n'abanyenyinya n'abanyenyinya kandi bahawe umugisha n'uwiteka. Harya nayaka kandi arayifite. Nayaka. Nayafite. Nanjye dore mfite inyinya. Harya papa cyangwa ntayafite. Haragafite nubwo ari gatoya nkabona kakamegemege. Umva rero twahawe umugisha n'Imana. Mbeba nacyangwa utubwire umufungo uhagaze. Nimvuga umufungo wumve ibirombe wambaye ebani cyangwa wambaye mana ngiye werekanwa ubwiza ukuri ako bisa wayibonye do isa nubwe bwoko uramo iyi ni Rolex hari kirimi ikamba do hari ikamba ukuvuga ngo manutse peage kumwuvuziho ni bisanzwe iyo yasonaga nyine imodoka zikame inzira isa ira sona ipfa kuba gusibona kubangamiye nyirubwite mu gutambuka itivuga iti mwamba bariye mukigirayo dore ngo yaje nyirakaboko kagufa ariko ntabwo ari karekare no optimistic tugiye kuvuga kuri buri kintu cyose wambaye iyo meta iyi meta ni isezerano rya karamata ya madamu wanjye mufitanye abana bangahe umwe wenyine w'umuhungu uramukunda madamu wawe n'umwana madamu wanjye we urumva nyine ni ni zahabu imana yamanuye mu isi irangije aravuga iti yakirire muhungu w'imana ku maso tu nuturindamibu nutu uturindamibu n'amahuhwezi nta bindi birenze nuturindamibu ahubwo nuko tutubonye dushaje iyo tutubona tukibona amaso abakiri mazima utubonye ushaje uzivumbi ryagiyemo ukuntu uringana waridahisha ikiyiko ariko turashima imana ko nahigejeje ikora tubaye tuyishimiye ku mutwe aka naga gofero nawe kabonye ko kanditseho guci akusha uzi ko mbeba y'inzungu ari n'umusirimu unazi n'uburyo n'ibyanditseho byose ni aka guci izi rero uzisanga hakeya muri Afurika kuko bene izi ngizi zikorwa n'inganda ikagenera umuntu umwe mu kinyejana kandi mu kinyejana cya 2022 ni wowe kandi bakavuga ngo turamwihereye imbeba niyibereho kandi urabizi iyo umurizo w'imbeba wumye uraremera iyo umurizo w'imbeba haza kutambaje impamvu nitwa mbeba y'inzoka turabigeraho iyo umurizo w'imbeba umurizo w'imbeba iyo wumye uraremera
I nka data ubuza abantu baremerewe hano hanze nyuze muri feruje zisona we kuva wava wari bwa bibona feruje zikazaza zivuga ziti mwakwigiye mugeze imyasi cyatsu muhondo mutuku zatanga gasinyari ngo mwavuye mu nzira kugira ngo nyine mpite byumve nange byanunguye n'ubwa mbere nabibona mwisi mwisi tugeze mu birombe biri mu gatuza kawaho ngaho dore hano eyi ni plaque planète plaque planète hano ni plaque planète akabaho na plaque océanique bisobanuye iki ubwo kuvuga ngo twebwe dore turimo hano hagati kuri plaque planète hano inyuma ni plaque océanique tugoswe n'amazi mu yandi magambo twese turangana ebyiza n'ibibi biratugose nibashyira ibyo kurya ku meza nturya ukicwa n'inzara akazi yaka byose biri hano imbeba akaba kararangiye hanyuma ikindi kirembe cyanditseho gang gang rero hose twakita ngo iki kunawe nakibonye gutya cyakora urabona hari zabu zituruka hasi mu birometero birenga 6400 ujya mu byakuzimu niho wacukurwa zahabu zikorwamo bene izintuzo turi hatundi twose ujye ubona tuba twazanywe n'umushonge w'ibirunga twazamutse ese siva hasonga mu birometero 6400 kandi nta mushakashatsi uracukura ngo ayigereho wowe wayikuye he iyi ngiyi twebwe tugera hasi hose kuko nge mbayeho uhereye mu kinyejana cya washize imyaka irenga 900 mbayeho ntabwo uzi sapiens mukuru wanjye sapiens ntabwo urasomeye igitabo cye cyitwa sapiens livre d'histoire de l'humanité kanditswe na mukuru wanjye noah harare do twari dutuye hariya mu majyaruguru y'uburayi turaza muri croissant tire hano mu majyaruguru ya misiri tubanza gutura hariya tujya mu mashyamba gushakisha uburo tuba turabubonye ariko abanyaburayi bahise muri Middle East naho ngaho rero twabanje kubakira izina do wibutse ko kugira ngo ujye mu ishyamba ufate iryo shyamba intare yitwa umwami w'ishyamba iyo mbeba y'inzunga atarahagera ariko iyo mpageze gufata ishyamba ni umuriro n'umuheto gusa ubundi niyo nk'ikwiruka ubu ngubu se ishyamba rigezemo ariko icyo bivuze ntabwo byumvise ishyamba rigezemo ubu ishyamba narigezemo abantu bariruka ariko barampungira iki ahubundi baraguhungira icyamugani tugeze none ku myenda wambaye iyo shati n'ubwoko ki aka gashati ntabwo nagatindaho dore kariho ibyaremwe gusa iyi shati uzi ukuntu yitwa igisobanuro cy'ishati kiravuga ngo ubwiza bw'umukobwa bumwinjiza ibwami ariko ubwenge afite nibwo butuma atindayo ni igisobanuro cy'iyo shati my nka data ntibinyine yibereho ibiremwe iriho ibiremwe ntabwo uyirebe do ubwiza bw'umukobwa bumwinjiza ibwami ariko ubwenge afite nibwo butuma arambayo tugeze ku gapira karimo imbere aka gapira rero agaciro k'igikona akagihabwa naho cyaritse urabona ibikona byose byo mu mujyi wa Kigali byirirwa biguruka kiri muri ibi biti bigose ciraxiano wagitera ibuye bigashoboka ariko kiri muri presidence ya Trump ugatera ibuye kugira ngo umenye agaciro k'igikona nubwo kitaribwa wariterayo nawe wageze hasi nta kindi kibitera do birabujijwe gutera ibuye hano hantu bayi nzungu nta muntu ujya umutera ibuye reka reka mpayi nka data sharahiye koko tugeze ku ipantaro ipantaro yo uzi ukuntu ipantaro yitwa ntabwo mbizi uzi ko nanjye yongeye kuvuga igisobanuro cy'ipantaro nanjye kindenga urabona hariho New York kandi next year mfite igitaramo ndumva ari Kansas biciyemo koroni igarabanyije akarindi ni ukurira nkajya kuzamura ibendera kuko nijye muraperi usigaye muri iki gihugu mu baraperi barenga 200,000 nzi inyuma yabo mbarebera uguye mu mwobo mubyutsa dukomeza mbari inyuma ngenda mbari mbacekingira uko bimeze sinjya nzi imbere ndi inyuma gusa b'imbere bazaba niko bimeze iyi ubusobanuro bw'ipantaro rero iyi pataro uhe tuyivugeho iki umwana ko bamubajije ngo nukura wumva uzabica ati jyewe ninkura numva nzabimbwa ati kuki
Icya mbere Imana irebera imbwa ntihumbye ihumbije imbwa irapfa. Icya kabiri ibyago bigwirira abagabo imbwa zigize gute zigaramiye. Icya gatatu avoka y'imbwa imanuka ihiye. Icya kane umubwiriza 9:4 haravuga ngo imbwa nzima iruta intare yapfuye. Do ipata rishushanya ubuzima turi kugenda tudohokamo tuvamo. Duturuka mu integeka rya gatanu hepfo iri hafi y'imisozi rezo n'ukurira umuyenzi. Ukabona kuvugana na Yago TV show. None dore ngeze hano hantu nahageze ndikanga. Uziko nari nisohotse nkahonda umutwe ku kirahure. Nubwa mbere nimbibonye mu buzima ntabwo wabibonye, nahise fata agatelefone nagera kwifotora ariko byari binshanze. None yibaze ninzimirira muri Amerika. Harya nta bahanzi bigeze kuzimirayo. Ariko mana ugira neza kabisa. Mbeba y'inzungu reba ukuntu se. Ariko uranyibuka mpetse umwana cyangwa ntabwo nyibuka. Dore ukuntu se. Urukweto rero tugezeho. Izi nkweto rero zitwa kandagirisi. Ntiri gitariko. Urumva kandagirisi. Uzi impamvu rwitwa kandagirisi? Oya. Ni ukuvuga ngo ibi birenge byanjye ahantu bihagaze hejuru y'umuriro. Mwinshi cyane ku buryo biriya birunga biruka ni gatoya kaba kazamuka. Ariko igihe ndi gukandagira gutya abantu babona amahoro. Ese ko ndi optimistic kandagirisi. Ntibaze mujye mundebera namwe. Ni kandagirisi. Ahubwo nk'ubu ngubu tutiriwe tuvugishije ukuri kw'Imana. Nk'ubu Imana itarema imbeba ngo izishyire ku isi byari kugenda gute. Kuko imbeba y'inzungu cyangwa se imbeba ubundi buri gakoko kose Imana yaremye buriya gafite ubusobanuro bwako. Kuki isaze zikunda hari umwanda? Nuko zihatora ibyo tutagatoye zitabitora tugashira. Kuki sinzuki ziguruka mu biti? Nuko zigenda zibangurira ikigori ku kijumba buri rurabo rugenda rukoraho hanyuma tukeza ikigori cy'ingunga. N'imbeba rero iri muri ubwo buryo. Imbeba yo nubwo badushinja ko mu kinyejana cya 14 twateje ubushita ku isi yose ariko baraturenganyaga. Ariko imbeba buri ifite imimaro itatu. Akamaro ka mbere buri imbeba izo bita sumbirige zivura bwaki. Kumuntu waziriye? Kumuntu waziriye gena naziriye zamvuye bwaki. Buri imbeba? Yeah, ni nayo izina ryanjye buriya rituruka. Turagira ku izina komeza udusobanurire. Icya kabiri imbeba buri rukingo rwose rwo ku isi ubona. Rubanza guca rujya ku muntu rwavuye ku mbeba kuko twe navuga ko tunganya kwirema kw'abasirikare mu mubiri. Cyo bivuze nuko imbeba ari ibitambo ku bantu. Hari abaraperi ndi kubera ibitambo kugira ngo iminsi yisunike be guhagarika rap mu Rwanda. Ariko muhumure kuva naje nabwo iyi rap izigera ihagarara. Ahubwo birakomeje isonga mbere kabisa. Hanyuma umuro wa gatatu. Imbeba zinyira buraza zitunga amapusi. Hari abantu dutungishije ibitekerezo kandi bariho bameze neza. Hanyuma icya kane ni uko buri iyi mbeba igutanga kuba mu nzu wubatse. Uyubaka idahari ariko iyitaha mbere. Ikindi ntabwo ushobora kurya ibiryo itakozeho. Ujya kurya umva urayihaha inyama nziza ukayikaranga madamu akakubwira ati sheri karibu ku meza ariko imbeba iba yabanje gukoraho. Mu yandi magambo twebwe dukunda ahantu nyine nk'ahangaha muri chillax nk'ahantu ako niko kamaro k'imbeba nyirizina. Hanyuma rero urumva ko imbeba zifite akamaro kenshi cyane. Bivuze ngo ni natwe tuzatanga uburenganzira bwo kugira ngo mubone urukingo rwa covid ku isi yose. Imbeba ahubwo respect imbeba. Kandi njya numva hari abantu bavuga ngo imbeba les souris. Nta muhanzi urakira avuga icyo kintu gushingo toka ngo imbeba. Nta muhanzi urakira uvuga icyo kintu les souris toka. Ni papa cyangwa yarabivuze ndamukurikira cyane les souris buriya afite n'indirimbo igiye gusohoka yitwa winteza imbeba. Uravugisha ukuri irigiye hanze ahubwo urahiye. Nzahita musohorera itwa zero. Uwo nzamuha zero nose wabigenza ute? Nta nibyo nakwirirwa njyamo ni zero. Ndayifite hari irarejisitire hano ruguru ni zero. Indirimbo nayisohora zero. Ni ukuvuga ngo indirimbo yitwa imbeba haba harimo amagambo avuga ngo winteze imbeba winteze imbeba winteze imbeba. Ora ugo ni ugiye gushya ni ugiye kuburirwa irengero. Yewe. Nge ndi optimistic. Kandi niba avuga ngo imbeba azabanza amenya akamaro k'imbeba azegere wenda ntafite ababyeyi afite imyaka ingahe buriya?
afite imyaka 20 na gutyo agiye kunya muri ibyo byose ndamurusha imyaka iri muri 12 urumva arakiga rega ikibazo tugira nuko utabaza data ngo gusobanura ibyo sogokuru yasize avuze yegereye ababyeyi bashobora kumubwira bati icyo bita urukingo rw'akaniga igitunu kokorishi imbasa izo zose warazitewe uziterwa ruko imbebe ihari mu yandi magambo imbebe itariho nawe ntiwaburiho urumva ko kamaro ikindi sinabonye afite tatuwaje ubundi ufite tatuwaje bavuze yuko utemerewe gutanga amaraso bivuze ngo yahombeye igihugu ariko nuko avuka udakuvuga le souris urumva to buriya biba bivuze ngo wahombeye igihugu hanyuma ibitekerezo bihora bikubaka nibyo guhora umanuka twebwe rero turazamuka hereza imana icyubahiro duhora tuzamuka iwacu nibyo tugeze ku iso gisi urukweto rwo arya urukweto bavuze ngo ni kandagirisi iso gisi ririmo so gisi ririmo nta nubwo narivuga icyo nakubwira cyo ni white abafana Real Madrid ubu tugeze muri Juventus icyo mvuze bacyumvise okay naho ahandi hantu wambaye umwenda hataboneshwa amaso ni ubwo reka aho nyine nibanga ubwo se hari iki koko niba umuteguro w'inyuma mvuze mvuze neza nta navuze neza nubundi nta warebayo kereka icyitegererezo cyanjye gusa niwe wemerewe kureba mu by'imbere gutya hanyuma tugeze noneho ku izina izina mbeba y'inzungu ryabayeho gute ryabayeho ryari ryabayeho kubera iki izina mbeba y'inzungu ubundi navuga ko mbeba y'inzungu ryabayeho kuva kera izina mbeba y'inzungu ryabayeho kera cyane ariko navuga abakunda gusoma muzi igitabo cyitwa Carnavage pour la finie avec la transposatrisme cyanditswe n'umugabo witwa Jean-Marc Cancira iki gitabo kigaragaza inyamaswa uburyo zibayeho n'uburyo zihohoterwa mu buzima bwa buri munsi yewe iri zina ryaje maze kubona akamaro k'imbeba nyirizina zifitiye abantu ariko icyo gitabo uri kucyumva Carnavage pour la finie avec la transposatrisme bisobanuye igitabo kivuga ishusho y'inyamaswa z'uburyo zibabarazi abantu birirwa bazihohotera kandi buri umuntu ubwe nawe ni inyamaswa yivanye mu nyamaswa ashaka kuziyoboresha igito ashaka kwigira mwiza naho izina ryanjye ryavuye mbeba y'inzungu kandi urumva ko zifite n'akamaro niba abantu bazirya zikabavura zikababera ibitambo bakaba bariho bivuze ngo imbeba kude chapeau imbeba kandi ugusa ntabwo ndi imbeba urabona afite umurizo se neza ko bavuze ngo umurizo w'imbeba ugize gute nyine uraremera biba bivuze ngo kuvuga ku mbeba uburi kurenga imbibi zitarengwa hari ahantu ugarukira hari imbibi utarenga ugomba kugarukiramo kandi n'abakunzi b'imbeba ku isi ni benshi Canada Belgique isi yose irimo abakunzi b'imbeba none se reka nkubaze kubera iki imbeba zitororwa ziro abayoroye yifite mu rugo ari imbeba yorowe ye navuga ko kubwa rudahigwa zari zihari no kubwa kayibanda ndumva zari zihari na Habyarimana ye bagiye bashyiramo umusada ariko ubu navuga ko impamvu hari udusimba nyine tugenda ducika kandi gucika kw'imbeba egare gushira kw'abantu rero imbeba navuga ko kuzemporu tuzivanaho ziri muri ibyo bihugu bya Scandinavia uzigeza muri Afrika birahenze ntabwo ari buri muntu wese kuko ubikiro cy'imbirigi zira zifite akantu za kumutuku bene hano akabara kumutuku hano urazizi ziri azigeze ku madorari 400 imbeba z'imbirigi uri kuzuma zifite akabara kumutuku bene hano zigeze ku madorari 400 ku madorari 400 ni munyarwanda nde ninde wabasha kuba yagura icyo kiro cy'izo nyama ngo agiteke saa sita na nijoro avuga ati nshingiye ku musosi w'ibyo mbonye rego impamvu reba ibihugu bimwe na bimwe byo muri Afurika bifite ikibazo cy'imirire mibi nuko imbeba ziri kugenda zikendera iriya mbeba y'imbirigi uyitekeye umwana umusosi mu gitondo ndo saa sita na nijoro yari afite ikibazo cya bwake cyangwa se hari izindi ndwara afite zigenda uzireba kandi imbeba yongera ubwenge mu muntu knowledge is wisdom naho bituruka naho wariye imbeba igihe kingana iki nk'amezi abiri ubwo wari ufite imyaka ingahe nari mfite nk'imyaka itatu gutyo nibwo wariye imbeba bitewe n'ubuzima nari ndimo ubwo buzima ni ubuhe
ubuzima bushaririye ubundi buri ubuzima bugora bubaho roho nzizi itura mu mubiri muzima yego kandi baravuga ngo na igitamba mbuga nta ukigisha gutamba kereke iyo mu nda ari amahoro umugani mvuze uri kuwumva nawumvise nta wigisha igitamba mbuga gutamba iyo mu nda ari amahoro rero ibyo dukora byose buri abiva mu gifu ntazagira umuntu kubeshya urumva ubuhari bamwe bazatangira bati wari imbeba surubuni ariko igisubizo cyabo nta kindi utazaterwa urukingo rwa kofi irusororo nicyo bisobanuye tuzarubatera rero kandi ndizera ko bamwe bari kugenda babyumva bumva n'akamaro k'imbeba n'impamvu turi ku isi tuzarubatera n'ahantu waruhungira ni itegeko ni nk'agashe yo mu gahanga ibyo bagomba kubyumva bakabyakira ya ndumva ari ibyo nkaba ndi n'umuraperi nyarwanda by the way ndumuraperi turabigeraho ibyo byose hanyuma mbeba y'inzungu kubera iki wahisemo kwitwa imbeba y'inzungu ntiwitwe imbeba nyafurika cyangwa imbeba yirabura cyangwa imbeba ugahitamo kongeraho y'inzungu impamvu nuko navuwe n'izi nzungu nta yindi mpamvu nuko navuwe n'izi nzungu wavuze ngo uri imbirigi ndi imbirigi ntizazanwaga n'abakoloni kubwa ari sharikanti baze importa baziza na buriya na nyakugendera Alexis Kagame yagize uruhare mu kuvuga muti abana basaritswe n'imirire mibi nazo muzizane wari bwasome na amateka maremare ariko uzasome igitabo cyitwa Catholic Encyclopedia 1913 uzagenda n'umumaro w'imbeba uzawubona no muri Korani wawubona ya Allah inna la malaika tusalluna nabi aka ngubwi hadisi noneho mu hadisi ntumwe y'Imana Muhammad Imani muhamaro n'imigisha mfite abasilamu bishuti za bajya bambwira bati wambeba Imana izaho ari kwihera umugisha Korani kuva kuri aya ya mbere kugeza ku yanyuma guhohotera ubuzima bw'inyamaswa cyangwa se ikindi cyane cyane imbeba birabujijwe nicyo nabivugaho none se mbeba y'inzungu ubundi wigiye mbo amazina amashuri yanjye sinyankunda kuyatangaza gusa njyankunda kuvuga ngo niba uvuga ko wize ukaba waraminuje ariko ukaba utazi ububiko bw'umuyaga uracyafite igihe cyo kwiga ongera usubire mu ishuri ujye kwiga ubundi kwiga ubu turi kuganira ndi kwiga kandi ndi gufata mu kirere umuhanga nzemera baba astronote baba bize ibintu bya by'imibumbe n'ibiki uzatera urwego hariya hejuru agasiga ibara umukororombya kuri yusa akongera akamanuka akavuga ati dore itangazo hariya uho nzamukurikira azaba ari Imana yanjye niba rero nawe urazamura urwego turakiga turakiga ahubwo turinda dushira mu mwuka noze primaire wayigiye he mbeba y'inzu primaire yo ndayikubwira nayiza aho bita mu majyepfo mu karere ka Huye hariya aho bita ku nkubi mu irango hariya yego hanyuma secondaire Secondaire nayigiye aho biti Sovu. Muri Rwamagana? Oya. Sovu hariya muri Huye gutya hafi ya Mbazi. Nayo ngayo. Urangiriza mu wa kangahe? Nayo ngayo. Amba. Nayo ryaniraho nga se kubwira iki? Amashuri yawe tuzakomeza nko muri Part 2. Utubwire uburyo wiza. Part 2 yo sinayivugaho. Kuko ishuri Sabe ishuri twarivuga gute? Ishuri nubu ndi kwiga. Nubu ndi kwiga. Okay, reka tureke no kubitindaho. Hanyuma uyu munsi ukaba wamaze kwinjira mu ruhando rwa muzika nyarwanda. Ndagira ngo ubanze mbere yuko tuvuga ku ndirimbo yawe banza uduhe ku mirongo igize indirimbo yawe akabe bagato. Mbere yuko ndirimba indirimbo igize akabe bagato reka mbanze wenda ndirimbe nge ku ndirimbo isanzwe ahubwo nise umwidishye. Kuko nshobora kuririmba akabe bagato kagira ngo niyo nzaduka nzanye reka gende irimba igitero kimwe cyitwa umwidishye nawe uhita umbwira niba ari undi muraperi wari bwicaze hano bose ndabemera abaraperi bose bagiye uzana n'abahanga kandi ni beza sibyo yaba papa cyangwe yaba ejo bundi nabonaga watumiye bitre ndanamukunda watumiye ba SKy2 utumira abaraperi batandukanye imirapira yabo n'urwego bariho ndaruzi nakubwiye ko yewe nza mu baraperi igihumbi nzi nyuma none reka ndirimbe gato ya kumwidishye ho uri kubyumva nakuse neka sifamo nkabona ntabwo bifamo fata inzira nganiyo
mubutayuma kurire n'urupfu rumwe rwasanye pfupfuru ramfata no hasingo po ntangira gukanura nkugwa misi igikwasi utazi ubwenge ashimubwe cyangwa agakama intare reka gukora intare mushisho itagukora mu nkoro masuka buru bwihisho udacira ntakome uwo nguwo ntagapfe udakora ntakarye nagusaba ntumuhe ugorwa n'ubusa n'ubunda ararayisha useza habu twabuze n'umutima nama ikifuzo cy'umupfu kiranyagisha foma ngutobere nuzandi tikukubitwe nizamfubuka z'abateka mitwe sitwa cyitatire imitima isize imbyiro amashereka zose niyageze mu bwonko zizabasezi Simindishwe umushyitsi n'ibivugira mu gicu. Mbeba y'inzungu akamashuni kafata umucakazi warapirwa ndirembo genda rifa. Ta! Nta gasozi katagira abahanuzi. Inabi ni kuganza uyifata uyite mu ruzi nararusimbutse giye kubambwa ku musaraba. Twari mu kirombe nari natezwe ihembe rutabura uko abigenza mena icyo gikombe. Insinzi yari yabuze na gicu mu kirere mbona umucyo urarashe utatanya bangose akanyo ukarira mu kamegeri. Ejo kakanyo kakakurira mu mva. Tuza umuntu ni nkundi ukurwa mu mubira akajya gutuzwa ha ndi none yabaziyo numwidishye usibye kuba RDB ntirasoka usibye kuba RDB usibye kuba RDB yonyine ari izi iyo ndirimbo nabakunzi ba Yago TV show ntawo ndi muntu yizi ibaze nisoka yitwa umwidishye ndirimbo yitwa umwidishye umurapere yitwa Fireman uramuzi Fireman ndamuzi cyane. Wamubonye? Sana. Fireman umufatute. Ah, zoro urumva Fireman wamufatute. Nawe numwe muri ba optimistic isifite. Eh. Eh kandi nkunda ubundi nkunda indirimbo ye yitwa Kabeho Rwanda. Kabeho Rwanda. Eh. Ya Fireman. Yeah, Rwanda. Mugongo mugaruduhetse abawe ni bugukunde tugukorere eh Rwanda we gurutyo kusikunde eh eh ndamuko eh urano murapero gaze ntumuzi wundi mu Rwanda arabaraperi batayegayeswa ni Riderman ubone nawe nyespirage digisumize gito kuko jewe mutara wa mbere semugeshi mwene ndahiro wandahiro wo bita muyenzi uriya nawe dufitanye igisanera hanyuma Riderman ni igisumizi gikuru ntaza mugwa mu ntege ukuvuga ngo hari igisumizi Bulldog Pifra Fireman Green P Amaji the Black na buriya amajini n'inshuti yanjye magara ajya ngira inama mbwira ati ca hangaha ntuga ntugafasha abakuvuga kwivuga buriyo niyo mpamvu inshuro nyinshi bambaje ku bintu bijyanye n'abagenzi banjye nta kintu n'ubundi njya mbivugaho kuko buri gufasha abakuvuga kwivuga uratuza ukicecekera hanyuma urumva hari abandi baraperi ba papa cyangwa ba SKy2 ni benshi bari Ish Kevin hakaza barasine hakaza baba type ba Chris surabizi Kenya trap yose Surabizi wamubonye nawe ari hano. Eh urari muvandimwe wanje. Buriya isi niwe wayishutinze. Eh. Iyi ndirimbo ya zamani yazimiye. Ni wayishutinze. Ariko isaha ndashima Imana ko ba optimistic ari benshi. Muri abo baraperi bose rero genzi inyuma. Enzi inyuma nzaniga nyine. Impamvu ndi inyuma buriya umuhanga wo gusimbuka arabanza agasubira inyuma yisubira inyuma hari gukandagira imisumari hari gihe unanageraho warugiye gusimbukira ugasanga ni hare bikaba ngombwa gusubira inyuma. Hanyuma wazo ugasimbuka naho usimbukiye ntabwo biguha uburenganzira bwo gusandageza ibyo usanze. Oya, ubahanye naho ugeze niyo iwabandi, wabandi rero harahanda. Yego. Ya. Indirimbo yawe nshyashya rero. Indirimbo yanjye nshyashya yitwa Kabeba. Ubwo ni ukuvuga ngo Akabeba cyangwa Akabeba. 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 Akabeba by Mbeba y'inzungu. Byumve nawe, na Akabeba by Mbeba y'inzungu. Ni indirimbo nandikiye madamu wanjye ubwo yari arikunda inda yimaze y'Mr. Kubabyeyi babyeyi barabizi indira ryana sana kandi natwe abagabo tuba turi kugisa ni inkuru mpamo iyo ni true story ntabwo ari ibintu ni inkuru mpamo byarabaye iyo ni true story turiho ni kibaga baga kwa muganga 5 days ari ubwagira gutenda avuga nti nshingiye kubyo mbonye madamu wanje na naramuka abyaye umwana kaza ari muzima zahita mwandikira indirimbo indirimbo rero imfuringana na se Akabeba by Mbeba y'inzungu tuzamuka Ubu mwana wawe wamwisa Akabeba? Uyu noze. Uyu ahubwo indirimbo ko yasohotse. Ubu noneho abavutse uyu munsi tuzabita ngo iki? Kuko kandi abenshi ari optimistic bankunda. Eh? Noze tubite bonane kandi yararangiye. Nako nabwira.
izina ari twita abana amazina yacu bitewe n'igihari umubyeyi uzumva ari ryiza akumva kamaro k'imbeba ari keza akamwise nta kibazo nibwo yamwita akabyiniriro gusa muri make se umwana wawe uzamwita akabeba izina ni rikujije amazina yarayafite yitwa gisa gisa nde yitwa umuhungu ukuvuga yitwa mbese utunguwe nayo hirwa gisa mbese utunguwe nayo mayinga da cyagenda gute uwimana idutunguriye muri isare wagenda ugasigara babiri umwe azagenda ndasigare gusa ndashima imana ko mubagenda sinasigara ubwo ninde wasigara niko yitwa mbese utunguwe nayo hirwa gisa hirwa gisa uhiyongereho nakabeba uburumba amazina ari kugenda aba nk'ayishoka kuko nange kera nitwaga njogori mayoyo majyoja njogori nari mfite udutwi dutoya barakururaga bakubita urushyi nka mwarimu agiye kunkubita urushyi yakurura akayabura njogori njogori injogori nyine ni udutwi dutoya umuntu ufite udutwi dutoya batwita injogori injogori ni mwewe umuntu uzi ufite injogori injogori se mubahese mu bantu uzi nyine baba ako nta bavuga ibyo ubona nko ku mbuga nkoranyambaga agaciro k'injogori na manini byose ntukumva kandi nta jwi ryiza ribaho ahubwo ijwi ribera ryiza uwumva cyangwa se uwo rica mu matwi gutyo hanyuma kabiba rero ikaba ari indirimbo nakoreye muri studio yo mu producer wa mbere mu Rwanda muri East Africa muri rusange witwa nde element ukuvuga ngo mu rugo ntabwo nari nyamagara madam ngosheri akahita zayirukanka ati uramamagaye mutware mbari yumviraga icyo kintu ele ngira nkubwire madam ati yahageze none ejo bundi hari umuturanyi wabyaye umwana w'umuhungu ubwo umuryango wiwanje nukurikiyeho nukurikiyeho dushyiramo indirimbo rimwe ubundi tukabyina sambwe element hanyuma mu producer wa videographic wayikoze cyangwa se wayiyoboye igerageje kuyobora igikorwa cy'amashusho ni Faizo Pro ubuse hari umuhanzi atarakorera muri East Africa ahubwo nyumvira iyo ndirimbo ngaho mumbabare mu nyumvira indirimbo iri kuri YouTube channel yanjye iri kuri YouTube channel yanjye Mbeba y'inzungu 250 Mbeba y'inzungu 250 hari amakuru mfite ko uwitwa Emirene mutakivuga rumwe kubera ko ngo hari ibintu byabaye hagati yawe nawe ngo bidasobanutse kandi nibuka ko ari we muntu wakuvumbuye bwa mbere nibyo sibyo mumeranye neza bimeze bite wavuze ko utajya ubeshya narayatangaje se icyo nzi cyo nuko Irene yamfashije mu biganiro ubundi umunyamakuru wa mbere twakoranye ni Manibu bwa mbere ashize ndumva mwaka urenga Irene yabaye wa kabiri amfasha uburyo bushoboka indirimbo ijya hanze aya prodinga kuri YouTube channel ye yafunguye channel yanjye gusa ntumbaze ngo iby'ama YouTube n'ibiki maze ukwezi turayibura nta kindi mbiziho hashize ukwezi mubura YouTube channel cyangwa indirimbo turayibura n'indirimbo byose igurishwa kuri yindi channel yo mu Burundi ntatangarije turabibona n'uwabikoze n'ama screenshot byose turabibona hanyuma kuko tutajya dusakuza twirinda nyine rwa rusaku umunwa tuwushyiraho spaguru ariko urumva ko haje noneho icyo nakwita umuriro ku indirimbo se ko bari kuyibyina hose mu mirenge mu midugudu mu tugari nakabiba gusa n'imirenge mumeranye neza utabiceye ku ruhande ntabwo muheruka ubusa gusabye interview wayimuha ntabuzwa n'iki mubwire yayiguha se aho yewe nayo twayikorana ntose kuyikorana kari inyungu zanjye ahubwo umubaza uti wayimuha nawe yewe twakora nese wa muntu we rewe nayifuje kugera kwa yago ubone nkuko n'imfura yanjye zahakorera ahubwo nahita nirukanka nahita natsa akantu k'akanyabiziga agusabye akubwiye ngo ngwino dukore nubwo none se yabigusaba wowe kuba umubona ubu ngubu yakubwira ati ngwino dukore interview aracyari mu Rwanda arahari aho yamamagarira nagenda no mu rugo se ko hazi ariko ikigaragara cyo ntabwo mumeranye neza kandi wavuze ngo imbeba y'inzungu ntijya ibeshya wese ngo ubeshye iki nose wishimiye ko YouTube channel yawe bagufunguriye YouTube channel yanjye yagurishijwe yaribwe yaribwe ariko se nakubwira ngo yibwe n'uyu muntu cyo nakikubwira wese ngo ubwire ngo n'uyu nguyu wake yagurishijwe ku itariki ya mbere kwa cyenda iyi ndirimbo ari maze ukwezi irebwe n'abantu 2481 ifite subscribers 2271
hari indirimbo ya mbere nta radio yo mu Rwanda irayikina ntaki nanjye nkiraho ngo mvuga ni wandebye cyoroshye YouTube channel mbona nkuma saa 5 z'amanywa ivuye ku murongo ino urumva ni za struggles z'abahanzi kandi ntabwo we yakoze ibishoboka mana yakoze ibishoboka urebyo agatigita uburyo yanyirukanganaga n'icyo uzimvura tunyageraga mu kiyovu kuma moto uzu uburyo yaje mu rugo n'igikapu mu mugongo biya nuno ugira n'indi nkuru wumva ku ruhande ivuga ye murene nabi uzamubwira uti warawaranasase ibyo nkubwiye niko kuri kwanjye kuba tudakorana ama interview wenda bafite akazi kenshi buse ko najanga Nesubu urashaka kuvuga ko ubu nta kiganiro kiri bunyure ku muri imisi kiri bunyure kuri Filipita 250 reka tubitegereze reka tubitegereze nange icyo nifuza nuko nongera kukubona uri kumwe na Emirene mukora interview utwika nkuko nubundi wabwo se wama nkuko nubundi mwamye mubikora wamari ukamuhama uze kumumbwira tiyambe bayo mwinegeka rya gatanu wa BCD tuite tuzamuka none urayo ngo harashye hanyuma ndagira ngo utubwire uyu munsi YouTube channel ufite imaze kugira abantu bangahe indirimbo se kare bw'ikijyaho 2300 aba sabu 2300 oya views sabu urumva sabu ni bangahe sabu bamaze kuba hafi 500 hari 500 urumva ni bw'igitangira ariko aho bukera ndakubwiye ibintu bigiye kuba mu mujyi wa Kigali simbizi kuko ufite indirimbo yitwa umwidishye mfite ukuri mfite zero mfite yitwa isi nayo nzongera niba ngombwa nyikorane n'umuhanzi ntababwiye hano yego mfite indirimbo yitwa isibo mfite n'indirimbo yitwa ikinyugunyugu mfite yitwa inkangabashe izo zose ni indirimbo zishobora kujya hanze zikagira icyo zimarira abazumva ubundi koko agashya koko oya ntabwo hazashya hazakonja buri iyo muriro twawuguyemo nari ndi kumwe na Sadura kana Meshake na Abednego hanyuma tubuvamo abwo buri ubukonje burakugagaza turakonje ubuse murakonje ya ntabwo nkonje ahubwo ubu ndakaza uyaze kubera iyo mikorodo ndakaza uyaze ayiba tugana ku musozo ibyo ari byose tuzakomeza wenda no mu bindi biganiro waguha kapera se kukabeba bayitonze ushaka kujya kubona ukabona abantu baratwandikiye bati turashaka part 2 ya Mbeba y'inzungu nibayisaba nzahita nkukoraho nibayisaba rwose nzahita nkukoraho ngwenda na papa cyangwa mbahuze uzaduhurize kuri izi mikoro mwemera nk'umuraperi mwiza wa mbere mu Rwanda afite hit man kandi nange kwicarana n'abantu bafite hit bingwa neza nubwo nakwicara simvuga rose ngwe ngaduhereze freestyle kukabeba ya igitero cya dusoze ureka mbahe ku ka freestyle komeza ukure komeza wige komeza utsinde komeza uhirwe komeza wumve komeza utwike komeza usenge usurira imisozi ihanamye usabona byinshi baharaye nibyise nyinshi zikanuye zinopfora gasimbutse nubibona mwana wanjye rwose uzace bugufi ni wa murage nguhaye uzakugeza ku ntsinzi ndisubikubwiye sha iyi si yuzuyemo ababisha gusa ukuri kuranesha ni wa mutungo ufite ubarusha inkota mu biganza nta bwenge ntacyo yamara imana mu mutima n'iryo pfundo ryo kubaho nutinya urupfu kuko haba abaza ubuzima haguma amagara naho imirizi iramera anicaye kwa muganga saa sita z'amanywa mfite igikapu mu ntoki na teremusi mu ntoki shele pow gutyo ese ubwo ikindi ntare ni ukuvuga ngo helmet ahantu ari ahubwo reka nshimire abahanzi arabanzi bari yo optimistic bari kugenda bampamagara bambwira bati indirimbo none yigiye gukora iki mu baraperi bo mu Rwanda harimo mukuru wanjye King James hakazamo umuhanzi witwa Riderman Riderzo igisumizi hakabamo umuntu nashyikirwa cyane witwa Decat akaba ari umwe mu bantu bamfite gutya ariko sinabura no gushimira navuga ni nka manager wanjye nubwo bitaraba official yitwa James guturuka Canada hanyuma by'umwihariko muza amaboko ndimo ya Mutoni Asia aka Gatarina aka umukobwa uri intelligent ku isi yose ufite urukundo kandi ufite potential mu buzima bwa benshi cyangwa se utanga ibitekerezo mu buzima bwa benshi Asia ndagushimiye cyane nashimira ba James ba Jean Dodier ba Valerie ba Karine ba abantu benshi bakomeye cyane bafite ijambo rikomeye cyane ku buzima bwanjye hanyuma rero mwitegure Mbeba y'inzungu optimistic peace intercontinental ballistic missile ifunikira aho hadi peace omen tegre omen responsable respected ibigiye kuba muri iki gihugu
na amahirwe n'umugisha ku bantu ni impano Imana iteruye ishyira muri iki gihugu mu ibyaza umusaruro ndabashimiye cyane nawe urakoze cyane merci